Radi bumwe uyu munsi turi kwa kabiri tariki 8 z'ukwezi kwa 8 mwaka 2023 tukaba twinjiye muri studio za Radi bumwe turi kumwe na Bwana Jack Barack. Jack Barack mwamutse kumva ngo musuhuze abakunzi ba Radi bumwe, musuhuze abanyarwanda ndetse musuhuze na bagenzi bacu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda mu burasirazuba bwa Congo, cyane cyane ko rwose ko tubizi ko intambara bamaze igihe kirekire cyane iraza rwantambi ibihumbi imiryango ibihumbi y'abantu babanyagirwa hanze kubera intambara za hato na hato zigumya kubera muri kariya karere k'urasirazuba bwa Congo. Murakoze Commander François kuba mwongeye kuntumira nanone uyu munsi muri iki kiganiro tugiye kuganira kuri radio yanyu ubumwe. Ndabashimira haramaze igihe kubera impamvu zitandukanye tutagira ibiganiro, ariko ubwo mbonye akanya ko kugira ngo tuganire ndabishimiye cyane, kandi ndasuhuza n'abadukurikira kuri radio ubumwe, nabo ndabifuriza ikiganiro cyiza. Murakoze Bwana François, ndumva turi buze kugira ikiganiro cyiza. Murakoze. Murakoze cyane rwose. Tudatinze ngira ngo turibuze kuganira ku ngingo zigera kuri ebyiri. Inkuru zikomeje kugarukwaho cyane mu rwego mpuzamahanga ni ikibazo cya kudeta cyangwa cya revolution, twebwe tubita revolution yabaye hariya muri Niger, aho bigaragara ko Perezida Bazoum yakuye ku butegetsi n'abasirikare bafite byinshi bamurega, ariko abanyarwanda ndetse n'abantu bose badasobanukiwe ese impamvu nyamukuru yabiteye ni iyihe. Turibuze no kugaruka tureba mu mutekano burasirazuba bwa Congo, ntabwo bivuze no kutubuza kureba imikino ya francophonie uko yaba aragenze, byanze bikunze ni success cyangwa twavuga ko imikino yagenze neza cyane. Hakaba hari icyo babivuze buriya, kuko buriya siporo ntabwo ari siporo gusa ku mutere, buriya haba harimo na voie diplomatique ihuza biriya bihugu byose biba byateraniye hariya. Ni platifomu ikomeye cyane ku gihugu cyateguye iriya mikino. None Bwana Jack Baraka, ikibazo cya Nigeria gikomeje gukomera cyane. Abafaransa bafatanyije na Sidiyawo bari bashyizeho iminsi irindwi, niyo minsi irindwi yagombaga kurangira ku cyumweru cyashize. Bavugaga ko nimba badashubije ubutegetsi Bazoum ngo bagomba gukoresha ingufu za gisirikare, ariko ibyo byose tukaba twibaza tuti bazazikoresha gute ko uwo Bazoum afitwe n'abariya basirikare ndetse n'amwe mu baminisitiri afitwe n'abariya basirikare, wakora igitero icyo ari cyo cyose yaba ashaka no gushyira ubuzima bwabo mu kibazo. Bavuga ko bagomba gutera wenda partiriya za Senegal cyangwa Nigeria cyangwa se za Cote d'Ivoire, ariko ibyo byose tukaba twarabonye ibihugu nabyo bigenda, ibihugu nka Guinea Conakry, ibihugu nka Burkina Faso cyangwa Mali, byavuze ko gutera Niger bizaba bivuze ko nabo binjiye mu ntambara automatiquement. Tukaba twarabonye ibihugu n'ubundi nka Algeria nabyo cyangwa za Mauritanie nazo zivuga ziti ibi bintu mu byitondere kw'intambara zaba iy'akarere. Twabonye igihugu nka Ethiopia ndetse na Eritrea nabyo ubona ko biri bisa nk'aho biri en faveur cyangwa bisa nk'aho bavuga bati ingufu za gisirikare zo mucatse mwazihorora kuko mwamugiye gusenya karere. Bwana Jack Barack, ikibazo amavu n'amavuko iki kibazo cya Niger, hari abantu benshi cyane bakeneye rwose kumenya imvo n'imvano y'iki kibazo n'ikintu cyatumye iriya kudeta, cyane cyane kuri Tiani tuzi ko wakoze iriya kudeta yari amaze kuburizamo izindi ebyiri zose zateguraga n'abasirikare, ariko bikaza kurangira nawe bibaye ngombwa ko ayikora. Byerekana ko nubwo byari mu buryo buri antene cyangwa burimo imbere, ariko mu by'ukuri harimo ikibazo muri ubutegetsi bwa Bazoum, kandi barega ko ari umukozi w'abafaransa w'abaimperialist. Ibyo bamuribona ko byanze bikunze aribyo byatumye hafatwa icyemezo cyo kumeka ku butegetsi. Ni iki mwabibwira abakunzi ba radio y'ubumwe babateze yombi?
Murakoze Bwana François, kandi ikibazo umbajije ni ikibazo gikeneye kuba vraiment expliqué kugira ngo bamwe mu badukurikira bashobore gusobanukirwa ku biri kubera hariya muri Afrique de l'Ouest, en particulier muri Niger. Il a coup d'État imaze Kuba à l'encontre ya président Bazoum. Il faut d'abord kumenya yuko président Bazoum ari umwarabu akaba yaranyuze mu bihugu byinshi byo muri kara karere yaba ari Libya yaba ari muri Algérie yaba ari muri za Mauritanie akaba yaragize za relation nyinshi cyane nabo abantu bita abateroriste. Rero Bwana François, ikibazo gihari kandi gikomeye. Nigeze kubiganira kugira ikiganiro kuri ibi bibazo byo muri Sahel kuri za radio zitandukanye. Nasobanuye yuko kiriya kibazo cy'abateroriste muri kara karere atari ikibazo cyaje kidafite calcul inyuma cyangwa hatarimo izindi za intere kashe zo kugira ngo Afrika bakomeze bayikamure bakomeze bay exploite nk'uko babyifuza. Naganiye n'aba bamwe ba expert bamwe bo muri yaba ari muri Europe cyangwa se muri Amerika icyo gihe Abafaransa bari bamaze kumera nk'aho batagifite poids nyinshi cyane muri Afrika hakaba hari n'abofisiye bamwe b'abasirikare yaba ari politike bo mu Bufaransa bari batangiye gutangaza raporo bavuga yuko Afrika itangiye kujya mu maboko y'Abanglo-Saxon ko ahantu hose ubu ngubu muri Afrika yose Abanglo-Saxon batangiye gufata le devant par rapport ya influence aba France bari bafite icyo gihe rero hakaba hari ibindi bibazo byaje plus tard après September 11 uzuko Amerika yatatse Irak bikakomeza bikajya muri Afghanistan bikaza bikajya muri muri Libya muri Syria ariko izo ntambara zose zafite objectif imwe zari zifite toujours objectif zo kugira ngo kuexploita au maximum ibyo bihugu kugira ngo batiremo le profit maximum ariko badatena compte y'abaturage b'ibyo bihugu surtout au point de vue ya sécurité zabo na développement zabo. Bwana François, wibuke yuko hari umukino mubi bitaga Paris Dakar. Uwo mukino wa Paris Dakar wavaga mu Bufaransa ukarangira muri Dakar muri Senegal ariko unyuze muri Sahel. Rero uwo mukino wageze aho barawuhagarika kubera gahunda ibihugu bimwe byo muri Oxide byari bifite kugira ngo bidevelope iri akawo iri muri kara karere. Ariko abategetsi bamwe bo muri Afrika surtout bo muri ibi bihugu ntago bahise babyumva yuko bari abantu bita aba jihadiste ko atari abantu baje ngo bizanye ngo kubera ko bafite ideoloji yo kuwempoza abantu l'islam cyangwa se bafite indi ideoloji religieuse yo kugira ngo bagire abantu bose bikonvertise babe abisilamu ariko byari bifite hari harimo calcul ikomeye cyane yo kugira ngo le richesse zo muri kara karere ziba bazexploite au maximum ku buryo n'abaturage n'ibihugu byo muri uko karere badashobora kugira uburenganzira bwo kurevandikwa kwaksesa kuri exploitation bari gusubisa ya matière première zabo. Nuko rero muri iyo filozofi izo ntambara zaje ziza zitwa amazina menshi
harimo ngo ba jihadiste, harimo ngo ISIS, harimo amazina yose ushobora kwimagina. Ariko ari kintu kimwe hano batimagina. Uro ukabona abantu baba rebel bafite imbaraga zingana kuriya, ubabona bafite ama jeep ya Toyota atandukanye agurwa ibihumbi n'ibihumbi birenze, bakazigeza hariya hantu muri desert s'il vous plaît, ukibaza ubwo bushobozi aho bavana. Nge ndakubwira ko nize logistique des entreprises, ariko iyo urebye muri domaine ya logistique ukareba approvisionnement surtout au niveau ya armement, ukareba approvisionnement ya au niveau ya manutention, ukareba approvisionnement ya au niveau même ya ntuza y'ibiryo y'abantu bashobora kuresista ahantu nka hariya ashua kuriya, bakaresista imyaka n'imyaka badafite les puissances zishobora kubafurnisa ibyo bintu. Et bien, ça dépasse l'entendement humain. Donc, qu'est-ce qui se passe en réalité muri karakarere? Hari kibazo yuko hari des puissances ziri gusutena ziriya za ira terrorisme iri kubera muri karakarere. Aba Malien barabyumvishije bamaze bari kumwe na n'abafaransa, bakibaza batisi ngo kubera iki iyo tugiye gutera hariya hantu abafaransa batubuza kuhatera? Iyo tugeze hafi y'abarebere ukumva ngo baratubwiye ngo duhagarike. Nuko rero abamaliye bageze aho barabona bati ngo ya quelque chose qui ne va pas. Rero muri Niger qu'est-ce qui se passe? Le général Tchani yafashe abaprisonnier baba djihadiste benshi, amaze kubafata babashyira muri prison. Ariko chaque fois iyo bashyize muri prison, uriya mu president Bazoum agasinya yuko bagomba kubarekura. Ubwa mbere birabaye, ubwa kabiri birabaye, les mêmes prisonniers bafashe nibo uriya general Tchani asanze bari kuziguya abasirikare banije. Bari kubica babamaze. General Tchani aragaruka arababwira abaza president ko uri kufungura baraba prisonnier, kandi tuzi ko aribo bari guteza imvururu, aribo bari kumara abantu muri karakarere, kandi twabafungura bakagenda bakatwicira abasirikare bacu. President Bazoum ntiyamusubiza, ariko fu kumenya passe yura mu president. Ura mu president nawe ubwiye n'umuntu wakoranye nabo ba djihadiste, soi-disant les djihadistes, akaba ari we uzi zira za sirikwi zose na soutien logistique bari aba djihadiste bagira. Nkuko twabyumvishe, iriya coup d'etat ntabwo yari prévu yuko iba, n'impamvu yatunguye abantu benshi, ikaba yaranatunguye n'abafaransa bari bafite rezo ya renseignement ikomeye, n'abanyamerika bari mu karere bafite zira za base. Ese wowe ujya gushinga za base mu bihugu ya abantu batagukunda batazana zishaka, ubushaka iki ko abenyegihugu bavuga yuko bashobora kwigenga mu byerekeye umutekano wabo? Rero umunsi coup d'etat yabaye nuko Tchani yagiye kurana na president amubwira yuko ari president uri gufasha abajihadiste kugira ngo bajye bica abasirikare banije, kandi Tchani amwumvisha yuko ibyo bintu adashobora kubyemera nanone ko byabaye inshuro nyinshi Bazoum afungura aba prisonnier
akaba wa prizonye akaba aribo bajya dore turukute bakaza bakica abasirikare ko ibyo bintu adashobora kubyemera. Ni umunsi rero muri iryo joro byari hafi 2 heures du matin, General Chani afata decision yuko bagomba kumufunga bakamushira en quarantaine, atanga ordre ku basirikare. Ariko mbere yaho Chani yari yaragiye muri chef d'état major ajya mu basirikare bose abereka de preuve yuko Perezida Bazoum aziranye na bariya abantu bita aba jihadiste, kandi ari kubafasha kugira baturuke bavuye muri prison. Abo ba jihadiste akaba aribo bari kuza kwica abasirikare bo muri Niger. Niyo mpamvu wabonye rero habaye soutien total vis-à-vis ya Tchani kuri décision yarafashe yo kugira ngo a destituer le président Bazoum. Kubera ko basanze yuko Bazoum au fait akorana n'abafaransa kandi abafaransa bakorera jihadiste. Imfashanyo zose zi aba jihadiste bafute zituruka dans de pays izo twita les puissances zo muri Occident. Ntabwo ushobora kumara imyaka nkiriya uri muri ya desert uri approvisionné en carburant, nourriture, ufite logistique meze kuriya n'amamodoka angana kuriya, udafite amafaranga kandi amafaranga n'ahandi hantu aturuka ahantu hamwe. Ni ukuvuga ko l'Occident iri complice muri kiriya kibazo cyo muri karakarere. Kandi bwana François njye mbivuga yuko mbivuga depuis que l'Occident a décidé yuko iriya jeu ya Paris Dakar iva muri karakarere, nahise menya yuko hari un grand projet à long terme muri karakarere izaba ishyigikiwe soit n'abafaransa cyangwa se n'ibindi bihugu bifite ubushobozi bwo kwalimata za rebellion haziri. Rero nicyo kibazo Niger ubu ngubu ifite, imaze kumenya kandi ishaka ko bihagarara. Akaba ariyo mpamvu rero la population nigérienne iri derrière abakoze iriya coup d'état, kubera ko nabo bamaze kumenya ukuri. Biriya bintu ushobora kubisha imyaka n'imyaka, ariko ari igihe bigeraho bikamenyekana. Donc Afrika irarambiwe, abantu bashaka amahoro, kandi nibyo Afrika ifite ishobora kubisangira na l'Europe, ariko tutanyuze muri ziriya nzira. Ikibazo duhora tubaza l'Europe, kubera iki tugomba kunyura muri ziriya nzira zo bwicanyi, kwica abantu, guhimba ama rebellion nandi kugira ngo tout simplement abantu baze ku exploita uranium n'izindi za minere zo muri Afrika. Tugomba kugera kuri niveau u abantu bashobora gukora cooperation nord sud itanyuze nécessairement mu kumena amaraso cyangwa se mu kuba exploité muri buriya buryo abanyafrika batagishaka. Na none niyo explication ihari muri karakarere bwana François, nuko abanigeria bamaze kumenya yuko iriya rebellion baraba jihadiste bari soutenu financé support yari yose logistique militaire byose biri guturuka mu France. Nuko nabisobanura bwana François, murakoze. Murakoze cyane. Ariko tukiri hariya ahantu turimo turabona iriya movement irimo kuvuka hariya, cyane cyane tugarutse ku muntu bita Kapiteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso, urabona ko mu bantu bateje ikibazo Ubufaransa, uriya mwana w'umuhungu uriya mujene Kapiteni il fait trembler la France, tout le monde travaille bon. Aho no muri statement ziwe yavuze ati I will finish and fulfill Thomas Sankara legacy. Ngana muhungu
ashaka kugira ngo za gahunda zatuma Sankara zo kubohoza zo kuribera Afrika zo kuvana Afrika munsi cyangwa mu maboko y'aba imperialiste abikurikiranyemo cyane. Tukaba twabonye umuntu Putine rwose asa nawe nkaho yamukunze cyane, avuga ati uriya mwana w'umuhungu afite amagambo meza cyane, nanjye namwigiraho namwigiyeho byinshi, kandi biragaragara ko afite amaraso y'impinduramatwara yo kwikiza aba guca agasuzuguro abahugu b'ibihugu by'ibinyaburayi. Putin yabivuze atarya iminwa, avuga ati uriya mwana ni icyizere, ati wa Afurika wayiha abandi nka batatu, agasuzuguro ka bano ba imperialiste ku mutungo cyangwa mu buryo barimo abanyafurika byashira. Urabivugaho iki kuri iki kibazo kino muvuma tubona isa nkaho arimo guhaguruka, cyane cyane uyu kapiteni Ibrahim Traore, bigaragara ko ideoloji yiwe irimo gutitiza bano banyaburayi cyane cyane bano bafaransa, kubera yuko ubona ko afite esprit sankariste niko twabyita, kandi ubona ko Putine rwose yayisamiye hejuru akavuga ati uyu mwana afite ibitekerezo byiza, Afurika wayiha nka batatu, ibyo Abafaransa bigira muri Afurika ntabwo Abanyaburayi ibyo bigira ntabwo bazongera kubyigira ku mutungo w'Abanyafurika, cyane cyane ko tubizi ko ibi byose ari ibintu bakinira hejuru y'umutungo wa Afurika bashaka gutwara ubusa. Bwana François, hari ikintu l'Occident n'a pas compris cyangwa se idashaka kumva, nuko le changement est inévitable. Le changement est inévitable. Uziko bishe Kadhafi, bishe Lumumba, bishe ba Kwame Nkrumah, bishe bash benshi barapfuye. Kuri iki umuntu ntago bivuga yuko uhagaritse le changement. Donc hazavuka n'abandi ba Kadhafi. Tekereza nka Kadhafi par exemple, aho bamuhambye, aho bamuhambye. Nta muntu ushobora kuhamenya. Ariko qui a décidé ça? Qui a décidé, s'il vous plaît, un président africain enterré kandi bakabuza n'abantu kumenya aho bamuhambye? Urumva Bwana François? Donc hari ibintu l'Occident mu myaka 20 ishize yagiye ikora ku buryo le reaction z'ubu ngubu abantu bari kugenda bagira ni par rapport ya les actes qui ont été posés par l'Occident. Bwana François, ushobora kurwana n'igitotsi ariko ntabwo ushobora kugitsinda. Ushobora kuvuga uti ngo ijoro ryose ntabwo ndafunga ijisho ndaka, ariko buracya n'izuba rirashe ukabona igitotsi kiragufashe kirakujyanye. Donc l'Occident ntabwo, ahubwo uriya mu perezida wa Burkina Faso Ibrahim Traoré, c'est une expression visible y'abanyafurika benshi ubu ngubu ari invisible mais dont l'action seront visible et tangible mu minsi mu myaka iri kuza. Donc hari ikintu l'Occident igomba kumva, ntabwo bishobora gukomeza kuriya. Donc uriya Ibrahim Traoré ari ku, c'est une expression visible y'ibintu byinshi abanyafurika benshi ubungubu bakwifuza kwiexprima.
De nicyo gihe chaque civilisation chaque époque yagiye igira les éléments zidéfinissent kandi zikaba moteur des actions les actions zidéfinissent le futur y a l'humanité. Donc, ubu l'humanité ijya kujya mu yindi phase ntabwo tuzongera na none gusubira yuko twemera nécessairement ibyo l'Occident ivuze ngo abantu bakomeze kuba tekereza igihunganije ngo c'est parmi les pays les plus pauvres nta énergie bagira nta kibagira ariko tout ce que le Niger donne à la France ni mu bintu bipermettait ko kiriya gihugu kiba développé. kwa mugani yongeteye kwibaza nta mashanyarazi bagira kandi bitatu bya kane by'ingufu bya energie babivana muri Niger. Donc, urumva Bwana François nuva twabiganiho kare njye nize amashuri yo hejuru muri Amerika notama nize mu bya tekinoloji niga no mu bijyanye na business ariko iyo uri kwiga uri muri université ni ahantu na hamwe ubona umwanya wa Afurika ahantu honyine ubona bari kuvuga Afurika keretse ugiye muri yindi sanse ya anthropologie ya histoire ahantu urabibona ariko iyo ugiye muri ekonomi ni ahantu na hamwe bavuga Afurika kubera byaneye n'ikibazo kubera ko umuprofeseri wanjye wa ekonomi n'uwa business na marketing nageze aho mba très proche nabo mbabaza ikibazo kuri Afurika ndababwira ko muri kuduha za chiffres bigiraho ariko muri izo za chiffres tukabona zituruka mu bihugu bitandukanye ariko Afurika itarimo ariko mbibaza nzi yuko Afurika iri mu bihugu bitanga les éléments cyangwa les ressources naturelles zipermeta yuko i ekonomi mondiale turi kubona uko imeze imera uko imeze iba prosper ndabikubwira muri domaine ya technologie ntabwo ushobora uyu munsi kuvuga technologie utavuze Afurika ariko iyo ugiye mu mashuri ya université ntabwo bakubwira rapport ya Afurika uko ingana muri iyi development technologique y'iki gihe ntabwo bakubwira le nombre la quantité de matériel et de matières premières qui quittent l'Afrique et qui arrivent en Occident via za pipeline zose zibaho za distribution za logistique zibaho za arizo zose kugira ngo zisupporte ekonomi ya Afrika ya Occident ukuntu imeze nkubwiye ko pari ya Afrika iri nini cyane ku buryo tu ne peux pas imaginer ariko ntabwo ivugwa iyo pari impamvu itavugwa ni ukubera ko dufite abaperezida nk'ababuzu bazumu n'abandi bose
bataba bashaka gukorera ibihugu byabo, ahubwo bakorera l'Occident, bakorera la prospérité y'ibihugu nka Occident, bakinyura l'apport ya Afrika par rapport y'i-développement turimo uyu munsi sur le plan technologique. Donc, niyo mpamvu ubona un jeune président nk'uriya Ibrahim Traoré bigera naho bikamurenga akavuga ati ngo il faut que quand même twifata en charge kandi natwe tugafata part yacu muri prospérité technologique cyangwa se scientifique iri kuri iyi si natwe tugire considération. Donc, intambara yose ubu ngubu igiye guterwa muri Afrika, changement iyo ari yo yose igiye kuba muri Afrika ni intambara ijyanye na considération. Nous devons être considérés, nous devons être acceptés comme des acteurs nyabo qui participent à l'élévation, au développement, à la prospérité y planète. Ntabwo tugomba kuba tout simplement ko twaguma turi abantu bagomba kwexploiter depuis le temps. L'esclavage, la colonisation, néocolonialisme, n'ubu ngubu biracyakomeza. Donc, iyo ubonye umuntu nka Macron, iyo ubonye nka CEDEAO, ifata les initiatives yo kuvuga ngo tujye kohereza abasirikare muri Niger, kubera ko habaye coup d'etat, ukareba miliyoni na miliyoni z'abantu bamaze gupfa muri Congo, ukabona nta initiative n'imwe yigeze ifatwa gutyo si peu de temps avec une telle rapidité, niho umenya ko dufite abadirija batari bazima mu mutwe, niho umenya yuko dufite abadirija badakorera ibihugu byabo, badashaka developa mu bihugu byabo. Donc, avec la nouvelle génération, avec l'esprit qui se réveille au Banyafrika, uyu munsi, muri iki gihe, ndumva yuko iyo mouvement, iyo tendance, izakomeza kandi izaba contagieuse muri Afrika hose. Nuko nasobanuye icyo kibazo cya Bwana François Murakoze. Akoze cyane ahantu rwose irimo biramumvikana cyane, ahubwo binteye kwibaza kugira ngo rwose tutarava mbere ko tuva ku iki gihugu ku situation iri muri kariya karere ka Guinea, Conakry, Mali, Burkina Faso ndetse na Nigeri ejo bundi. Nimo ndibaza ngo nk'uko twabonye umuntu bita kapiteni Ibrahim Traore imbere y'abari abaperezida bose basaziye ku ntebe, tuvuga ati birababaje cyane kubona mu myaka 30-40 perezida ari ku butegetsi aba cyambuka inyanja ajya gusaba Sirio, ajya gusaba ingano ku bihugu bifite peteroli, ku bihugu utekerezamo kubona nka Congo ijya gusaba ingano, yajya gusaba ingano mu gihe muri susoro ya Congo harimo ngo za triliyoni 600 ni amafaranga na Amerika itazigera itunga. Ahantu tukibaza tuti ibi bintu yari amagambo y'uriya muhungu yavugiye imbere hariya ati nize wakoze Putine rwose kutwemerera izo sirio izo ngano, atari ko rwose summit itaha abaperezida tuzasiga tumekinjisuwa ko abaturage bacu bahaze, kandi urubyiruko rwantumye ngo ntabwo bazongera gupfa bambuka inyanja bagwa mu nyanja bajya gushaka ubuzima bwiza i Burayi, ahubwo bazadusanga mu maofisi batuvana mu maofisi. Yavuze ati mwe bakuru banjye rwose mumbabarire ku byo ngiye kuvuga. Wabonye ko abantu bita ba Museveni basasumbuye so bariya
babaye nk'abakonje nka cya cyatsi cya mahwema nicyo ukuraho kigahita kizinga, babaye nk'abakonje minya, ubona ko ntacyo ufite cyo kuvuga. Macky Sall nawe yihaye ngo byo kumusubiza, umva ntacyo afite avuga, bari bose n'abakozi ba imperialiste. Ubona ko n'umuntu bita Putin yishimiye iryo jambo yavuze, ari naho yahereye rwose, ubona ko abona mushyigikiye. Yanavuze ati rwose uyu mwana w'umuhungu wadutiza nka batatu muri Afurika, kandi njyewe ni biriya bihugu birimo gukora revolution, mbemereye inkunga iyo ari yo yose bakeneye, kivediri wenda bya mu bikoresho bya gisirikare se cyangwa memo mu buryo financier wenda mu biki byose, cyane cyane ko bafite amaboro yabo. Ntabwo ushobora kumbwira ngo igihugu cya Niger ngo kirakennye, gifite peteroli kikagira zahabu kikagira n'iriya iraniyumu, barangiza ngo bakupiye ngo miliyoni 530 Abanyamerika, bivuze iki se kuri toni n'amatoni ibihumbi bya iraniyumu batwara bagacanira Ubufaransa aho amashanyarazi atazima. Ziriya nganda zo mu Bufaransa turabizi ko kugira ngo zishobore kuraninga ngo zidipendingira kuri kimwe cya gatatu cya iraniyumu ikenewe muri santrali nikleyere zabo zigomba kuva hariya. Bafite amapetro, bafite ibiki byose. Iyi mesaje urayibona gute ku baperezida b'Abanyafurika aribo uyu mwana Ibrahim Traore yise ba marionete barara mu gitanda kimwe na ba imperialiste? Bwana François, urebye imyaka 30 irenze, ukareba ibyo abaperezida bamwe b'Abanyafurika ibyo bakoze mu gihugu cyabo kandi bamaze imyaka ku butegetsi, erega ubona ko byaratinze kugira ngo bakomeze abantu bajye babareba gutyo. Uriya Ibrahim Traore yababyije ukuri, ntabwo Afurika ishobora gukomeza kuriya. Ntabwo Afurika ishobora gukomeza kuriya. Ntabwo dufite abalideri bari capable kugira ngo dushobore guhindura amateka kandi na n'ubuzima dufite muri Afurika. N'ubuzima dufite hariya muri Afurika. Ni ibintu bibabaje, ni ibintu rwose biteye isoni n'abantu b'abagabo b'abaperezida ubu n'abamaze imyaka ku butegetsi ukabona aho ngaho ntagire n'ikintu ajisifia. Ariko Bwana François, tujye tumenya yuko na bari abategetsi tubamerita kamem turabareka. Erega il faut être courageux kandi kumenya gufata ibintu en charge. Urabona bari abasirikare bavuze bati ngo ibi bintu biri kubera hano muri Niger ntabwo tubyemeye, ntabwo dushobora kwemera yuko bakomeza kwica abasirikare bacu, kandi tuzi ko umuntu uri kubikora ubifitemo uruhare turi kumwe nawe hano, bafata decision yo kubigira. Ariko reba nko mu Rwanda, reba abana b'abanyarwanda bamaze gupfa muri Congo, bishwe n'ubusa, bishwe n'ibintu batashobora kuzageraho. Ni bande bafata initiative yo kugira babihagarike? Nta muntu ufata initiative. Erega il faut prendre les choses en main, nicyo uriya Ibrahim Traore ari kutubwira. Faut être courageux. Abantu bareke kujya mu bintu hano bamaze 30 bari muri opposition. Ni comment nawe ubwawe ushobora kwivalira ukavuga uti maze imyaka 30 muri opposition nta kintu uri kugeraho? Ubwawe nabwo ugomba kwiyenteroja, ugomba kuba buriya butegetsi bugomba kuba bwarahindutse cyangwa se twarahinduye ibikorwa buriya butegetsi. Urabona muri Niger no muri za Burkina Faso na Mali ntabwo byatinze, aho niho ubona hari abagabo. Ariko iyo urebye mu karere abantu baba bari kwicana, bari kurogana, bari kugira no Dufite abajenerali barogana, wa mugani wa nta FPT nko muri Nigeri, uriya Bazoum yari moje, uriya chef d'état major, uyu ushinzwe wa GP, ntabwo byamufashe amasaha menshi cyangwa iminsi myinshi kugira ngo abone asome mind za perezida Bazoum, avuga ati uyu muntu il est très dangereux pour la nation. Bwana François, abacu bafata kibuno mpa amaguru
twese duhura nabo turi impunzi eh duhura nabo nta nshaka kuvuga byinshi byo mu Rwanda byo muri kara karere wabonye se general yahunze se arajya kumuvano arajya kumuvano ntabwo yahunze afite abasirikare afite inide abonye ko umujenerali uhunga ni ukuri ko n'abaturage afite bashobora kumushyigikira udashobora gukora kudeta Nshaka kuvuga ko ariyo mpamvu Kagame avuga ko mu Rwanda nta mujenerali cyangwa inzobere ntawe ushobora gukora kudeta. nanjye ndabivuze hano ni ukuri ko nta bantu afite bashobora kumushyigikira urabona uriya untuza cyani akoze kudeta uwabonye abantu bamushyigikiye babonye stade ukuntu yuzuye kandi atari we uri muri stade yohereje umuntu ntabwo yahunze mu gihugu cye yagumye mu gihugu cye yakoze kudeta ari mu gihugu cye ariko ntabwo aba jenerali wi mili kilometre ngo uri kurwanira igihugu cyawe ntabwo Navuze ngo bamwe b'i Kigali bavuga ngo batinya gupfa, wa mugani bose ko biga mu mashuri amwe ya gisirikare, niho njya avuga ngo reka nabita ibifobagane, yarabagenzuye bose abona ko ntacyo bashoboye. Wa mugani bari abahungu nabo iyo bavuze bati tugiye gukora iki kintu, baba bashyize ubuzima bwabo, bakavuga bati ku neza y'abanyagihugu n'ubuzima tugomba kubutanga. Bwana François, reka mbikubwire hano kuri radio yawe. Ntawe nagiye mu gisirikare, ariko umeze nkawe. Iyo uri umusirikare, ntabwo ujya muri politiki, ukora kudeta, ugafata ubutegetsi ahantu bakagushyigikira, ariko ugakora kudeta ufite rezo, nk'umuri Niger. Ntabwo ushobora kuba jenerali uri Geneve. Ntabwo ushobora kuba jenerali uri i Paris. Uri impunzi, point barre. Nk'uwo muturage ntabwo muba musangiye umubabaro cyangwa ibyo bibazo ushaka gukemura. No. Iyo niyo mpamvu mu Rwanda hari icyo kibazo. U Rwanda rwifate en charge uri umujenerali impamvu ibyo bintu bidaba bishoboka mu Rwanda ni ukuvuga ko abajenerali ntabwo bizeye ubwabo ariko muri Niger barizeye kubera ibikorwa bakora uriya mujenerali cyane impamvu yakoze kudeta ni uko yabonye ko perezida ibintu ari gukora bitari byo kandi ari kwicisha abaturage abasirikare bafata abarebe bakabashyira muri prison we le lendemain akabasohora akabavana muri prison bakasubira de l'autre côté bakaba aribo bagaruka baje kwica abasirikare bo muri icyo gihugu ujenerali arareba bwa mbere bwa kabiri avuga ati nonono monsieur le président ntabwo ushobora gukomeza gukora amafuti nk'ayo dore abasirikare tumaze gupfisha ahita abwira abafishe bandi ati mufate mumushyire hariya bamushyira hariya niyo mpamvu ko afite rezo afite impamvu igaragara donc ntabwo ushobora kuba umujenerali ngo udashobora gukora kudeta ngo ujye kuba a 8 000 km ngo uri kurwanya igihugu uri mu Busuwisi uri mu Bufaransa uri muri Amerika uri kurwanya igihugu itegeko ry'umusirikare uri umusirikare cyumura militaire point barre cyangwa ubivemo cyangwa wagiye mu bintu utazi udasobanukiwe niyo mpamvu tubona abenshi hariya mu Rwanda ubona ngo ari umusirikare atari n'umusirikare kubera ko yagiye mu bintu atasobanukiwe ko ni iki kivuga ko ari Ubundi umusirikare unteye no kwibaza, wa mugani narebye porte parole w'igisirikare cya Guinea Conakry, nabonye urya mu koloneli wa mwana w'umukobwa cyangwa umudamu ukiri muto cyane arimo gusoma itangazo ko
uzatera Niger na Guinea Conakry izaba yinjiye mu ntambara, ubonye ko ari umusirikare ukamirifu, umusirikare wakamiritse wagiye ku ikosi witeguye no kuvuga ibintu, akavuga ati twe tuzahangana n'Abafaransa na NATO tuzahangana, ubona akavuga ukuntu ko na kudeta nawe yayikora. Ariko wagira mu Rwanda wa mugambi kwibaza aho dufite abajenerali batandatu bambitswe ibikomo ngo bishobora gutuma iyo barenze ibipangu ngo bisona ahantu muri ofisi ahantu, wa mugana abajenerali batanu bajya kugera kuri situasiyo aho bambikwa ibikomo nk'inka za kijyambere cyangwa ingurube za kijyambere cyangwa ihene za kijyambere cyangwa intama za kijyambere, ngo bya bikomo birimo sensa ku buryo arenze eri yatuyemo bisakuza cyane, induru zikavuga wa mugani uwaba ari generali udashobora gupima ibihe ngo amenye ko commander in chief wiwe atangiye kurenga umurongo. Bari kuvugira he? Bari mu gihugu cyabo, bari mu gihugu cyabo. Iyo wavuye mu gisirikare, uba wavuye mu gisirikare, uba wabaye mu sivili, itueze sivili. Iyo wahunze ngo wageze za hantu za Paris, wageze za Geneve, wageze za Pretoria, wageze za Sydney. Iyo wari mu gisirikare ntabwo ukiri umusirikare. Abasirikare ni bariya turi kubona hariya muri za Niger, muri za Burkina Faso, muri za Mali. Bari kuvuga ngo turarwanira hano, turarwanira hano, kandi urajya muri Niger turahagera. Uwo ni umusirikare. Ntabwo ari abasirikare bari muri za condition humanitaire. Ntabwo ushobora kubigira. Ntabwo ushobora kuba uri muri condition humanitaire, uri muri condition za ntuza ngo uvuge ngo nongo. Ntibishoboka. Il faut qu'on arrête de mentir les gens. Il faut qu'on arrête. Uwazalendo ari kuvugira hariya i Masisi, hariya za ntuza za Kishanga, hariya za Rutshuru. Bazalendo niwe ari kuvugira kwa na porte parole wabo, ari kuvugira hariya muntuza. Wajya kuba porte parole wa mouvement militaire, uri coloneli, uri major, uri general, uri Geneve. Oya, il faut un moment donné ko twebwe abanyafurika twumva la réalité. Niyo mpamvu ubona na hano muri Amerika, iyo umusirikare yabaye umusirikare ajye muri politiki, agomba kwemera ko avuye mu gisirikare. Ko umwanya w'umusirikare urazwi. Niyo ntuza, niyo karisme uriya Ibrahim ntuza ari kutuzanira, ari kutwereka. Abapolitisiyeni bashobora kujya bavuga bagira iki? No, me intambara ikorwa sur le terrain. Niyo mpamvu ubonye Ibrahim Traore avuze ati ngo murinjira muri Niger, natwe turinjira turabakubitiraho. C'est comme ça. Ntabwo umusirikare ari akorera ntuza humanitaire. Ntabwo umusirikare akorera humanitaire ngo ubuze amazi, ngo ubonye n'inyota naguha amazi ukanywa ugako. No. Soit ube umusirikare cyangwa umusivili cyangwa ukore politiki. Niyo ntuza energie libérateur iri muri Afrique de l'Ouest. Urabona no muri Senegal, c'est la même chose. Uri kurwanira igihugu ari mu gihugu. Ari mu gihugu. Twebwe dufite abantu bashobora, yaba ari muri Congo, yaba ari Burundi, yaba ari mu Rwanda, abantu bari mu gihugu bashobora guporta iyo voie ya changement.
iyo voyage changement bari mu gihugu yaba ari mu gisirikare yaba ari muri atari mu gisirikare muri politique abantu bashobora gushyigikirwa d'une manière très forte kugira ngo iyo changement ije changement kuba ntabwo ari kuvuga ngo no ngo kwica président Paul Kagame non ngo no kumugirira nabi non urabona bazumu nta kintu bamugize umuntu ushobora kugenda bakaganira nawe ilio expliqué pourquoi iyo changement ikenewe ntabwo abantu bakeneye kujya bica abantu gukora ko tel est dans l'opposition ngo tel ari kuri pouvoir gukora ko ari Kagame fo kumurasa non nibyo bintu ahubwo tugomba guhagarika muri Niger habaye coup d'état il n'y a même pas un coup de fusil un coup de fusil. Kwacyo kibazo dufite nko mu Rwanda wa mugani dufite abajenerali 50 abana ariko bose b'ibifobagane waba uri jenerali kamandani chief akakubwira ngo uri igifobagane harya burya yuzu ko umuntu mutongereye ikintu kinamufata ngira ngo bari abarungurutse akabareba buriya ntabwo yapfuye kubita ibifobagane ataza bivanye nibyo ntibifobagane none ushaka ari biki ni bose kuva hejuru nuko byari bimeze kugera hasi Bwana François ngende kubije kuri nta kintu iyo batagira Kagame ntago bari kugera hari biri kugaragara ça se voit l'œil nu iyo Kagame ataba ahari ntago bari kugera hari ntabwo nta mutegetsi numwe muri Afrika uwari wese wigeze wita abasirikare be gutyo ngo ahamare kabiri Coronel, major. Ntawe ndakubwira ko ntawe. Niyo mpamvu nkubwira ko ntabwo bari kuba barigeze hariya iyo bitaba ari Paul Kagame. Ibindi bantu baza bakaba babyeshya baka il faut gukora différence entre ubugome na professionnalisme. Pourquoi la différence? Urabona professionnalisme muri Niger. Président baramufasha mushira hari ariho arakurya ari kunwa akabona abantu bakaganira nawe agatelefona akagira iki ntabwo bamukore nta torture nta ibiki byose ariko bwana Jacques Barack umuntu bita Kizito Mihigo ku ndirimbo byamukuse ubuzima umuntu nka cyo mu munyamakuru Kagame aba yategetse ko bagufunga na ba Diamond bariya bose wagira ngo ikintu bita ubugome ubwicanyi nicyo kintu kiri muri iriya systeme ya Kigali tubona hari Bwana François reka nku DCV ntabwo ari systeme ya Kagame irimo ubugome ahubwo ubugome bwinjiye muri sisiteme ya Kagame bukaba ari bwo buri kunurisa iyo sisiteme aho kugira ngo abantu babe de professionnel babaye abagome ubugome nibwo fuel nibwo essence nibwo carburant ya sisiteme Kagame ariho ubungubu Mubwiye yuko bashobora kubyumva nabi ntabwo dukeneye kumena amaraso kugira ngo ubutegetsi bwa Kagame buhagarara dukeneye professionnalisme dukeneye kuba haba hari une raison tugenderaho kugira ngo iyo justification igire uburemere par rapport les actions qu'on va mener yaba ari coup d'état yaba ari changement politique ariko igire ariko ntabwo ushobora gukora ibintu ku bugome ngo ugire ngo kubera ko perezida yagiye bamwishe bamugize nabi bamuhandagaje nuza ukeke yuko ubutegetsi wo uje kuzana buzamera neza non
dukeneye le professionalisme. Iyo ubonye ubwicanyi buri kubera muri kara karere, iyo ubonye ukuntu bakicana, iyo ubonye ukuntu umuturage utagize ukora nta kintu yigeze akora, umumama yiberaho n'abana be bari mwinjire barabishi, yakoze iki? Wumva yuko koko tuzagira amahoro? Wumva yuko koko biriya bintu hari icyo bizahindura kuri Kagame? Ariko abantu babaye professionnel, abantu bumvise yuko hari ubundi buryo abantu bashobora kuzana impinduka. Ha, oui, muri Niger byarashobotse, muri Mali byarashobotse, Burkina Faso byarashobotse. Hari ubwo bigeze wumva ngo bishe perezida, bishe premier ministre, bishe kanaka, bishe kugira ngo ubutegetsi buhinduke? No, ubugome c'est une faiblesse abantu batumva. Me ariko bwana François ntagira umuntu uzakubeshya ngo ari general Geneve, ngo ari general Paris, ngo ari general Washington. Ngo ntabwo akiri general, aha yarabaye umusivile nk'abandi, kandi ntabwo aba ari mu mwanya we. Umusirikare apfira ku rugamba cyangwa ahora ari ku rugamba cyangwa ahora ari guproteja igihugu cye, nta handi hantu umusirikare aba ari. Niyo mpamvu aba yaragiye mu gisirikare. Nta handi hantu. Dukeneye un changement ya mentalite y'ibintu, y'ukuntu tubyumva n'ukuntu tubibona. Ntabwo dushobora gukomeza mu rwangano, nta kintu kizava mu rwangano rw'abantu ngo barangana uyuku. No, ntabwo bizavamo. Niyo mpamvu rero njye n'interpreta toujours James Kabarebe, kuko James Kabarebe ntabwo azana l'unité nationale. Ibintu byose azanamo biba birimo amoko, une forte dose ya moko, une forte dose ya domination, yo kumva yuko hari abantu. Ibintu byose ubu ngubu bari kumwe n'abanyamurenge, abanyamurenge bashatse ukuntu babinjiza muri iriya desordre nanone, ariko ibintu bakoreye abanyamurenge bumva abanyamurenge bakongera kugaruka. Reba noneho abatutsi hariya mu karere k'iwacu, abantu bararambiwe ibintu by'amoko byo kuzana ngo abantu bagomba kumenya intambara kubera ko ari amoko. Bwana François, abantu ntabwo bari kubyumva, ntabwo bari kubyumva, ariko ibintu nibikomeza gutyo bari kuzanamo ibintu by'amoko n'ibiki byose, ntabwo bizashoboka, ntabwo bizashoboka na gato. Ntabwo ushobora kwiyempuza politikema uri kuzanamo ibintu by'amoko, ntabwo ushobora kwiyempuza uri kuzanamo ibintu by'ubwicanyi. Perezida wa Niger ni umwarabu, nabivuze, nta kintu bamukozeho, nta kintu na gato. Ntabwo bamukubise kera abantu baricaga ukabona perezida bamugize nabi, bamwishe, bamugize hari imbere. No, ariko abantu ubu ngubu bageze maturite. Ntabwo dukeneye kumena andi maraso kugira ngo Perezida Kagame ave ku butegetsi, ntabwo tubikeneye. Dukeneye yuko abantu bumva impamvu impinduka igomba kuza muri kara karere. Nicyo kintu abantu bakeneye, kandi impinduka. Bwana Serge, bwana François, nta muntu uzavana muri kara karere ngo umudeplace. Ntawe, ntawe, ntawe. Yaba ari muri Congo, yaba ari mu Rwanda, kara karere gafite spécificité yayo iri igomba abantu bagomba kumva. Rencontre ya Est na West hariya niyo hari ntuza. Hari nous a rencontre ya West na Est ya za civilisation zombi. Donc c'est tout à fait normal ko haba za tension zimwe na zimwe. Mais on ne peut pas résoudre cette tension avec la haine ethnique.
Niyo mpamvu ubona rero ko bariya ba kabarebe niyo turufu bafite buri gihe ya ntambara ya FDL bagendeye ku banyamurenge, izi ntambara zindi za CNDP cyangwa za M23 bagendeye kwa bagogwe, buri munsi ubona ko bagenda bitwaza ikintu cy'amoko kugira ngo aricyo buririraho batangiza izi ntambara zabo. Bwana Jack Barack, Bwana François, ntabwo intambara y'ubwoko izatsinda hariya muri kara karere. Ntayo, ntayo. James Kabarebe, buriya, en fait, barasinze vino y'Abanyamerika n'Abongereza babahaye, bakeka yuko bari invincible. Bakeka yuko bari invincible. Ariko Bwana François nkuko nabivuze tugitangira iki kiganiro impinduka ni inevitable no mu mubiri wacu ntabwo gisa nkuko wari ufite imyaka 20 uzagera aho ugera 60 70 ntabwo uzaba ikimeze kuriya impinduka mu kintu icyo ari cyo cyose ni inevitable ariko se impinduka iza igomba kuza gute uzi ko hari abantu ubona ukareba imyaka ye ukavuga uti ngo n'uyu muntu ko yashaje vuba kubera iki kubera comportement ye uko ateye uko ameze n'ibiki byose bituma yangirika no ntabwo dushobora kwemera yuko impinduka dukeneye ubungubu yaba muri esprit nk'uko ba James Kabarebe bari kubigira bari kubiplanifia ejo bundi njye ntabwo nzaba nkiriho ntabwo uzaba ukiriho Museveni nawe ntabwo azaba akiriho ibiki byo mais la réalité va rester telle que telle niko izaguma imeze c'est ça la réalité abafaransa bazanye buriya nuza bazumu bakeka yuko ibintu bizakomeza kumera gutyo babeshya babeshya ngo kuba ko bafite umuntu aho ngaho uzakomeza kubakikira babajugunye muri ntuza babavanye muri Mali babavanye muri Burkina Faso bageze muri Niger bakeka yuko muri Niger ho nono bizakomeza bazakomeza gukora ari amadega yabo me bageze no muri Niger birarangiye no muri Karakare niko bizagenda turabizi biri kuba arrangé entre Nairobi na ba Jean Pierre Bemba ari amarenyose ari kuba mais la réalité bwana François restera toujours la réalité abantu bashaka umutekano abantu bifuza umutekano ntabwo uzavana abatutsi bo muri Congo aho bari kereka wenda bashize n'abanyamerika bashatse kuelimina abantu za aba India bose bageze bajya muri reserve ntabwo bashoboye kubamara bose ntabwo uzavana abanyarwanda b'abahutu baba muri ntuza muri Congo ngo barangize ariko ntabwo uzakomeza wowe u Rwanda kurwanya Congo witwaje amoko ngo uzatsinde never ntibizabaho ngo kugira ngo ujye ufata zahabu n'ibiki ibyo bintu byose byabayeho kuva kera ariko ntabwo bizabaho niyo mpamvu Bwana François twirinde abantu baza kutubeshya batubeshya ibintu batanashoboye ibintu batanashoboye iyo umuntu atari yakwereka icyo ashoboye ntukajye uhita wemera uragiye ngo no dukeneye abantu nk'aba wazalendo barwanira ubutaka bwabo inconditionnellement ntabwo baba bategereje ngo abantu baje babishyure cyangwa babahe iposho cyangwa babahe ntuza inconditionnellement ntabwo ushobora kuba generali Paris ngo uri kurwanira u Rwanda ntabwo ushobora kuba generali Geneve ngo uri kurwanira u Rwanda ntabwo ushobora kuba generali Pretoria ngo uri kurwanira u Rwanda ntabwo ushobora kuba generali Sydney ngo uri kurwanira u Rwanda u Rwanda urwabo rufite abantu bari mu Rwanda bashobora kuzana izo mpinduka abantu bifuza nibo abantu bakeneye gushyigikira baba bari mu gisirikare baba bari muri sosiyete sivile baba bari mu mashyaka niho impinduka igomba guturuka
hagati aho ngaho urabizi neza ko buriya butegetsi bwa Kigali uretse n'abo basirikare bagize ibifobagane n'akaza ngira ngo n'umuboyi babonye afite impinduka muri we ntago amenya aho bamucishije. Ubwose uba wamucishije aho hantu ninde? Kubera iki cyane tutamenye aho bamucishije? Erega Ya sistemu ya kiringi mashini. ibintu byose ntimukajye mubishyira kuri Kagame bwana François. Ibintu byose ntimukajye mubishyira kuri Kagame. Hari ibintu nshaka kuvuga ariko ntabwo nabivuga, ariko ibintu byose ntabwo mujya mubwo kubishyira kuri Kagame. Kagame fait partie du système. James Kabarebe ni Kagame. None uwo muntu wabonye ko muri Niger bara bamaze gukora coup d'état, wabonye ko arme yose kubera ko itari yari préparé, ko ntabwo wari bumvaga ko coup d'état izaba, ariko babaye surpris. Wayikoze yabaye obligé kugenda kuexplika kugira ngo ababwire impamvu yayikoze. Babonye ibimenyetso baravuga bati ngo aha, ngo ni ibingibi byabaga, bati ngo wi nibyo uwo mutipe yakoraga, na arme n'abaturage n'abantu bose bashyira hamwe. Ikintu kibuze mu Rwanda ni credibilité. Ninde wo muntu uri credible? Icyo kibazo ariko cyaba ari abagabo dufite bose usanga ari abantu barushanwa mu bugizi bwa nabi mu bugome aho baba batanguranwa umushi kwica benshi kuroga benshi kugirira nabi benshi kugira ngo bashimwe ubukuru ubona ko mu by'ukuri tuvuga tuti nta bajenerali dufite nta bakoloneli nta bamajoro tugira kubera ko abo bose usanga bijandika mu ayo maraso mu bugome n'ubugizi bwa nabi batanguranwa kugira ngo barebe ko bashimwe. Ndakubwira ko iyo Kagame atabaho ntabwo bari kuba bageze hariya. Et je prends cette responsabilité, iyo ntuza, iyo statement. Iyo statement ndayi, iyo Kagame ataba ariho ntabwo baba bari hariya. Impinduka twifuza Bwana François, twifuza impinduka ituruka ku bantu abo twakwita de vrai, abantu bari naturel, atari abantu ngo kubera ko ngo yagiranye ikibazo na Kagame, ngo kubera ko yari muri leta ya Kagame, yari muri leta ya Kanaka, ya Habyarimana, yari muri no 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 akaba yaravuyemo akaza ngo akoze ishyaka ngo bate no. Dukeneye abantu vre, abantu bari doté d'une mission, yaba ari normal cyangwa se divine, abantu bafite cause. Ntabwo ari kuvuga ngo ntabwumvikane na Kagame ngo niyo cause. No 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 ngo yari muri guverinoma ya Kanaka yavuyemo, ngo no, ntabwo ariyo cause. C'est pas une cause ça. Ushwanye n'umuntu murarakanye ngo uraje ngo ubaye ntuza opposa. No Bwana François, je nda nda ndi kubivuga sans mâcher les mots. Sans mâcher les mots. Niba uzi yuko wagiranye ikibazo na Paul, wagiranye ikibazo na Habyarimana, wagiranye ikibazo n'iki, ntabwo ari yo mpamvu ya justifia ko ushaka kuzana impinduka mu Rwanda cyangwa se muri kara karere. Kara karere kara gushaka abantu bazana impinduka kubera ko hari in cause noble y'abaturage.
niyo mpamvu kugeza n'ubu ngubu Trantin bari abantu bose bavuga baba bari gukora ibintu nta kintu bageraho parce que nta cause n'imwe bafite yo gutuma balibera igihugu cyangwa se karakare. Kuvuga ibibi bya Kagame ntabwo bihagije, ntabwo bihagije kuvuza ibibi bya Kagame ngo yagize twebwe ubwacu se turi parfait. Abari kwica abantu bari muri karakare ni Kagame. Yego wii, Kagame arahunga ari sisteme ya arahungaho niwe utegeka igihugu. Wii, me ntabwo ashobora kugitegeka wenyine. Ntabwo ashobora gukora biriya bintu byose wenyine. Dukeneye abantu bagwanira une cause noble, une cause ishobora gushyira abanyarwanda bose hamwe, abaturage bo muri karere bose hamwe, n'uwo muntu ushobora gutsindira intambara. Ibindi byose ni imikino, ushaka kuzana abantu gauche droite, ibindi byose ni imikino. Ndakubwira, abantu barapfuye, tureke gukinisha les esprits, l'âme des gens qui sont morts. Ntabwo ushobora kumara Bwana François, turi muri système aho tu dirija ama compagnie, tu dirija ama entreprise. Iyo uri chef wa entreprise, iyo résultat yawe itari kugaragara, iyo uri toujours muri négatif, nta entreprise yawe ntaza intérêt, nta kizi investissement iri kugenda nabi, ugeraho ukarekura, ugera ukarekura ugaha chance abandi. Nicyo gihu n'igihugu cya Burkina Faso cyahaye uriya Ibrahim Traore myaka 35 imuha opportunité yo kugira ngo abe leader. Uri kugira ngo tuto tour de lui nta bantu bamuruta imyaka bari gukora akazi kandi bari gukora efficacement barahari aba general. Oui, il y a des généraux, il y a des grands politiciens, il y a des grands diplomates. Ariko kubera ko afite vision, afite na union énergie yo kugira ngo akeringe iyo vision, niwe uri kugira umujenerali atangira bagatangira bakamutera ibidi iyo mabuye bagatangira bakaje no no uri generale a Geneve a New York nuza no. Hari abantu yaba ari muri Congo bari capable yo kumena mission, yaba ari politiki cyangwa militaire, yaba ari mu Rwanda, yaba ari hose. Me ariko ngiye cyo nsaba abanyarwanda bose, kandi iyo mvuze abanyarwanda ntabwo ari nationality, ubwo abanyarwanda bo muri Congo nubwo abakongomani batatwemera ngo turi abanyarwanda ngo ibiki, I don't care, bamugani bankuzo ibyo ntabwo bitureba. Ariko pour notre survie s'il vous plaît, tureke kumena amaraso kuriye, tuzane impinduka nziza, turebe des exemples ziri kubandi abantu ukuntu biri kumera. Perezida aho bamubwira ngo ahagarike, ntabwo bamwishe, ntabwo bamutegire, ntaki ntabwo ari igihugu cya mbere ndi muri Mali niko byagenze, muri Burkina Faso niko byagenze, muri Niger niko bimeze, n'ahandi. Kubera iki twebwe kugeza n'ubu ngubu turi kwicana? Ejo bundi wabonye ukuntu ibintu byabaye hariya ntuza muri Nord Kivu, wajya mu Rwanda ugasanganira la meme chose. Abanyamurenge barimo kurira, yaba ari abalideri babo bari kubajugunya muri za etaje bakagwa, abandi bakabohereza abantu z'abareta bara bakabicira hariya ku murenge hariya kuri plateau bakabica ngo kugira ngo bagire. Ntabwo Mr. James Kabarebe, ntabwo dushobora gukomeza gutya, ntabwo no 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 no, on refuse carrément, on refuse de continuer muri ubwo buryo. Dushaka leadership shyashya, dushaka abantu bazana cause ishobora gushyira abantu hamwe, dushaka abantu bashobora gukeringa iyo vision bakayigeza, tukabona ko umuntu ari gupresenta un plan ukabona ufite iki kintu kiraremereye, kiraremereye. Naho kuvuga ati ngo uraje uhunze uwanze Kagame, ngo uraje uhunze wanze Kanaka, ngo no, ibyo ntabwo bihagije, kandi ntabwo ari byo bizakemura ikibazo cyo muri kara karere, ntabwo ari nabyo bizatuma regime ihinduka. Ibyo nyine ntabwo mbyemera. Impamvu mbivuga nuko igihe kiri kubyereka, le temps
le meilleur allié de la vérité. Murakoze bwana François. Murakoze cyane. Ndabona igihe twari twihaye rwose kirangiye. Ingingo ya kabiri twagombaga gusozerezaho ntabwo twaza kwibonera umwanya, ariko twabaye nko turiya n'ubundi twinjiramo nkeka ko twazayigenera umunsi wayo. Ni ingingo ijyanye na situation cyangwa uko bihagaze uyu munsi wa none mu burasirazuba bwa Kongo. Twagiye tuba nkagenda binjiramo n'ubundi, ariko tuzayishakira umunsi, ahubwo ngira ngo noneho ufate umwanya wenda wo gusoza iki kiganiro, ugira ubutumwa bwihariye wasigira bariya basirikare bacu ba RDF boherezwa muri misiyo. Tumaze gukurikirana ibintu barimo gukora hariya za Rucuro, za Tongo, hariya aho rwose bagiye ahantu bita Marangara, hariya muri gurupu ya Tongo muri Rucuro hariya, bakicaye abaturage bakabatwikira amazu. Ukibaza uti RDF 23 mu byo barwanira muturage na ziriya mpinja biciyemo bakabatwikira amazu, cyane cyane ko twabonye ko harimo abana rwose b'imyaka 3 imyaka 5. Ukibaza mu ntambara barwana niba ari abasirikare barwanye n'abasirikare, ariko iyo batangiye gushyira intambara mu baturage, kandi koko twabonye ko ba banketeri bo muri CPI cyangwa ICC, twabonye ko UN yavumbiye ibyo 16 byose hariya muri za Rutshuru na Masisi, bagiye bajugunyemo abantu. Ibi byose akaba ari ibyaha by'intambara byanatumye bamwe mu basirikare 18 b'u Rwanda harimo ba jenerali bashyirwa kuri raporo ya UN New York. Nubwo twabonye uriya mu kapiteni ari wenyine wafatiwe ibihano na komite europeyene, ariko ibyo nabyo byiza kwemeza ko nyine ya raporo yemewe, bayemera ko ibyo babonyemo ari ukuri. Ngira ngo ugire ijambo wasigira, ubutumwa wasigira cyane cyane bariya basirikare bo muri RDF hari raporo n'abandi basirikare turimo tureba kandi bakiri batoba rwose, haba muri za Mali, haba muri za Gine Konakiri cyangwa se za Nigeri hariya. Bigaragara ko ari n'umuyaga ushobora kuzamanuka ukagera n'iwacu byanze bikunze. Murakoze Bwana François, kandi mbashimire kuba bagize ikiganiro cyiza. Njyewe hari mesaje natanga ku basirikare b'ingabo z'u Rwanda. Icyo nababwira ko nta rezo n'imwe, nta kintu kijisifya yuko bashobora kurwanira intambara. Ntabwo bafite n'impamvu yo kuvuga ati ngo ntanze amaraso yanjye gukubera ku gihugu pour le pays. Ntabwo bari kurwanira u Rwanda, barababeshya. Abanyamurenge babiguyemo, abatutsi b'i Masisi bari kubigwamo, bazakomeza babigwamo muri 94 babiguyemo, kandi Paul Kagame azagenda bisigare noneho bibe bibi kurushaho. Wa mugani wa Mpyisi bazahungira he? Umunyarwanda azongera ahungire hehe? Tuzagera he? Nikubwira ko ni ikibazo gikomeye. Murimo muri cukurura toileti zanyu ubwanyu, imyobo muzagenda muri kugwamo. Kandi iyo myobo ntabwo ari iyanyu gusa, ni abana banyu n'abazakurikira iyo myobo yinu bazagomba kugira. Reka dushake amahoro, dushake umubano mwiza hagati y'Abanyarwanda. Abanyarwanda bakonstitue inasiyo bitajyanye n'amoko, ariko bijyanye n'Ubunyarwanda. Dukonstitue inasiyo nyarwanda, tubyubakire sur base y'urukundo, tubyubakire ko twese turi Abanyarwanda. Turenge biriya bintu nakwita ntuza nature inferieure yo kuba ngo umuntu ngo kubera ko ari Umuhutu, ngo kubera ko ari Umututsi, ko ari kubake inasiyo nyarwanda. Tureke kwicana,
ibyo bintu bizatuma tugera kure. Kandi njyewe ndabizi neza, ibyo bintu tubigezeho. Twubatse iyo nation na Nyarwanda. Nk'uko hari Abakongo, hari Abangala, hari Abaluba, hari abandi. Muri abo Baluba nabo harimo amoko. Muri abo Bakongo nabo harimo amoko. Muri abo bose Abangala harimo amoko. Twubake nation Nyarwanda. Dushyiremo ingufu. Tureke kwiyemera ku bintu tudashoboye. Tureke kubeshya abandi tubeziza ibitangaza n'ibintu tudashoboye. Ntabwo ikintu wagomba gukora mu Rwanda ufite ingufu, ufite ubutegetsi, utagikoze ngo wajye kugikora ngo ugeze i Paris. Keretse ufite ubundi bushobozi bw'ubutangaza buruta ubwo wari ufite uri i Paris. Ntabwo mvuga ko bidashoboka, ariko bigomba kugaragara. Ariko ubushobozi bwose dufite twese hanze, hano turi hanze, yaba ari no mu gihugu, nk'uko dushobora kubaka iyo nation nyarwanda kiva au-delà des frontières, au-delà des différences ethniques dufitanye. Twemerana uko turi, uko tumeze, kandi tugashyira efuri yose yo kugira ngo twese tube abana beza kandi tubane neza. Nta musirikare w'umunyarwanda watekereza ngo ajye kwica undi munyarwanda ngo uri imasisi, uri rucuro. Nta musirikare w'umunyarwanda wavuga ati ngo n'uwo ajye kwica ngo umunyamurenge, ngo kugira ngo agereho ku byo yifuza. Nimba wishe umunyamurenge kugira ngo ugere ku byo wifuza, ntacyo uzageraho. Nimba wishe umunyarwanda uri i Kibuye, uri i Kigali, uri i Musanze, uri hehe, ngo kumwica ngo kugira ngo nge uzage, ntacyo uzageraho. Aya maraso azakomeza agukurikiranye. Reka twubake inasiyo nyarwanda nyayo, nyayo iri baze ku bwumvikane, umutekano, urukundo, development, byose tubishyire hamwe, maze uzarebe ko kara karakarere kose katazamera neza kandi n'abantu bumvikane neza. Murakoze Bwana Francois, nishimiye kuba twabanye muri ikiganiro kandi ndumva tuzongera kugira ikindi. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Jack Barack, rwose ni iby'agaciro kuba twabanye kuri uyu mugoroba. Mu izina rya radiyo umwe rwose, reka bashimire mukaba mwari kumwe nanjye Francois ku buyobozi bwa radiyo y'ubumwe, naho ubutaha Gana Jack Barack.